Ikintu cya mbere ngira ngo tuganire ese ni izihe nzira umuntu ashobora kunyuramo kugira ngo abone visa ya Amerika. Ikintu cya mbere kugira ngo ubone visa ya Amerika nuko uwo ufite ubushake bwo kujya muri Amerika. Tuvuga ushaka kujya kwiga, ushaka kujya gusura imiryango, ushaka kujya gusura maybe inshuti yawe w'umunyamerika, cyangwa se muri wowe urumva ushaka kujya muri Amerika nyine ukaba wakwiberayo burundu, ya bitewe n'icyo ushaka kuba waba cyo muri Amerika. Ariko se ni izihe nzira umuntu agomba kunyuramo kugira ngo agere muri Amerika cyangwa se abone visa ya Amerika? Mu by'ukuri tuvuge, reka tujye gufata nk'urugero rworoshye kugira ngo uko inzira ni nyinshi, ariko reka dufate urugero rw'umunyeshuri. Ni ukuvuga ngo niba uri umunyeshuri ukaba uvuga uti ngiye nshaka kujya muri Amerika, ikintu cya mbere ni uko ugomba kuba ufite icyo bita recommendation letter ivuye mu kigo wifuza, tuvuge muri kaminuza wifuza kuzigamo. Tuvuge udashaka kuziga muri kaminuza ya California, icya mbere ni uko ugomba kuba ufite recommendation letter ivuye muri iyo kaminuza, ndetse n'icyo bita DS form. Ubu ngubu hari gukoreshwa DS form 2019. DS form niho usanga umuntu, tuvuye nk'urugero ni ukuvuga ngo muri ya DS form niho haba ari icyo bita category of visa, kuko visa zigira actually zigira ziratandukanye. Hari G1, hari B1, ziba zitandukanye, zifite ubwoko bwinshi butandukanye, kuko hari visa z'abanyeshuri, hakaba visa z'abadiplomate, hakaba visa z'abantu bagiye kuba muri Amerika, hakaba visa z'abacuruzi, hakaba visa za visa ziratandukanye. Ariko twagiye dufata urugero rwa G1. Ni ukuvuga ngo niba ushaka visa ya G1, cya mbere nk'uko nari mbikubwiye ni ukuba ufite ya recommendation letter ivuye muri kaminuza uzigamo, ukaba ufite DS form, nayo yoherezwa akenshi yoherezwa naho ugiye kuzajya kwiga, niho bashobora kuyohereza kuri FedEx, bashobora kuyohereza kuri DHL. So biterwa na ntuza wawe wifuza ko yanyuraho kuri kuriye ikaza iri hard copy. Iyo umaze kubona izo document, ikindi ugomba kuba ufite yo passport yawe, kandi yo passport yawe ikaba itagiye kurangira mu gihe cy'amezi atandatu. Noneho warangiza ibyo umaze kubona ukagira iriya yellow fever certificate, ni ukuvuga ngo niba nakita nk'agatabo nyine kari kagaragaza ko wikingiye yellow fever. Ibyo nabyo bimaze izo dokima bimaze kuzigira, ndumva iz'ingenzi ari izo. Igikurikiraho ni ugutangira gukora process yo gusaba visa ya Amerika. Ushobora kwibaza uti noneho visa ya Amerika ndahera hehe? Mu by'ukuri ibintu byose byo gusaba amakuru yose yo gusaba visa Amerika aba kuri website yabo. Ariko kugira ngo website yabo uyikoreshe, niyo waba uri umuhanga gute, iragustress. Ntabwo ari ibintu uvuga ngo nakaneta nkora aka kanya mpite, keretse mu by'ukuri iyo hari umuntu waba yarakweretse amalink aho ushobora gufungura ukaba wahita ugera ku cyo ushaka. Ariko iyo ari bwo bwa mbere ugisaba visa ya Amerika utazi ngo ndakanda hehe, utazi ngo ndajya gute, umva ndakubwiza ukuri website yabo iragoranye kandi ni nini cyane, ku buryo ufungura link ikakujyana ku yindi link ikakujyana ku yindi link, ugasanga nicyo bita hyperlinks nyinshi cyane, nk'ibitabo bigenda ufungura page kujyana ku yindi ukarangira ku buryo ushobora kunyura kugera kuri page 400 utari wagera ku cyo ushaka kandi ugenda ufungura amapaje. So no kuri website yawo nuko bimeze. Ariko nk'uko nabikubwiye, nibyo ngizo ni izo dokima ugomba kuba ufite. Reka tuzisubiremo, ni ukuba ugomba kuba ufite ya recommendation letter ivuye muri kaminuza ishuri ushaka kuzigamo, ufite DS form igaragaza kategori ya visa wifuza,
nanone ukaba ufite passport yawe itajya kurangira mu mezi atandatu, ukaba ufite yellow fever yawe, ikindi wenda tuvuge nk'umunyeshuri uri full sponsored. Yes, umuntu ashobora kukibaza ati nkanjye ko mfite full scholarship. Ifite scholarship yo full ni ukuvuga ngo bohereza icyo bita iyo leta igaragaza sponsorship, abantu bazaguha amafaranga cyangwa se bazakubeshaho mu gihe cy'amashuri yawe ni bande. Ikindi abo bantu bazagufasha mu buryo amafaranga bagomba kuyandika, amafaranga bazagufasha, amafaranga ibyo kurya, ubu icyo bita meals cyangwa se kurya, akacya kabiri ubuzima, baza insurance y'ubuzima ihagaze gute, amafaranga bakashyiraho, niba ari mafri step kuri amafaranga bagoreza yiye ya buri kwezi yo kubaho, nabo bakabishyiraho totali bakayishyiraho, ndetse bikagaragara ko hari n'imisoro izatangwa. Icyo nakubwira cyo nuko muri Amerika n'umuneke ugiye kugura muri supermarket, niba umuneke ugura amadolari abiri uzishyura amadolari abiri n'amasente runaka, kuko icyo uguze cyose muri Amerika bongeraho imisoro. Imisoro is very strict here. So ni ukuvuga ngo rero icyo ugomba kumenya ni uko ibyo nabyo biri mu byo ugomba kwitwaza. Ndumva muri make ni ibyo ngibyo. Noneho muri video ikurikiraho ndaje noneho nkubwire ni gute noneho watangira kwinjira muri website yabo. Ese wakora gute kugira ngo noneho ugere muri ubone link nziza watangira ku applyinga, kugira ngo bitagutwara imyanya, abantu batagutwara amafaranga, kuko urabizi hano hanze hari abantu bavuga ngo twa applyingira abantu viza Amerika ukajya kwishyura nk'ibihumbi cumi, nyamara mu by'ukuri nawe ubwawe wabyikora kuri mashini yawe wicaye iwawe mu rugo. So ndaje muri video ikurikiraho. Icyo ngusaba ni ukora subscribe kuri channel yanjye, uri kurebera iyi video, ugakomeza noneho ukareba n'izindi video nyinshi zigiye zitandukanye, utuntu tw'ubwenge, so ibintu cyane cyane byagufasha mu buzima bwawe. Coming soon.